Ongera umumbwirire ngo icyo Imana yakuvuzeho kiraruta icyo abantu bavuze. Kandi icyo Imana yavuze kizagira gute? Kizasohora. Niba mubyizeye mukomere Imana amashyi menshi. Igitaramo si igipindi cyangwa si Manchester na ngo twaje gufana. Nasanze mu bintu bigira imbaraga ahantu hose Imana ashize imbaraga zayo zose, muzamwumva z'Imana zijya, muzamwumva z'ibitangaza n'ibimenyetso zazuye Lazaro, zizura umwana wa Yairo yapfuye, zinyuza Abanyisiraheli mu butayu bambuka inyanja itukura. Namwe muzamuzumva imbaraga z'inkuba, muzamwumva inkuba yakubise za mbaraga, muzamwumva inkuba kubita, kumva imbaraga z'inkuba, kumva imbaraga z'umuyaga n'umuriro n'amazi n'ibindi byinshi. Ahantu Imana zizingiye, ahantu ziba ku rurimi, ntabwo ziba mu nyama, ntiziba mu nkweto, ntiziba mu migeri, ntiziba hano muri za biceps hano bene aha, ntiziba mu guterura ibyuma, ntiziba no mu mutsima. Uretse ko umutsima ugira imbaraga, utafite topic hejuru y'imbaraga z'umutsima, nzoyibwiriza gutaha. Umutsima gusa, Bibiliya ivuga ngo murye umutsima ubatere aho. Yesu topic se tuzoyigana no gutaha. Ahantu imbaraga z'Imana ziba zose ziba ku rurimi. Mvuga ngo amina. Ururimi rw'abantu bizera iyo batuye bakavuga bizeye, batuje, badafite parapara, batagira akavuyo, sibyo? Imana izibyumva bikaremeka. Alo, ku bintu byinshi mubona yaranditse umwanditsi w'imigani aravuga ngo tidusa uko dusa, ngira ngo gusa si gusa, usa n'uko uvuga nuko uteye muri wewe umutima ni gusa. Uko abantu benshi si inzobe n'abandi si ibikara, basa n'uko bameze umutima baza bavuga. Ni ukuvuga ngo amina. Niyo mpamvu iyo dutaramye zakura ibintu byose bituze, kado uretse gatoya, ibintu byose biceceke, mufata abana batuze na telefone niba uvugiye kunyerera uyifate ntiwe hasi abantu bayumve, kugira ngo twumve Imana gusa. Kuko Imana nayo itangariye ibintu zinyuramo, simuza mutekereza yoza ikaba itogera, ntiyumvikane mu isirimba, ntiyumvikane muri za haleluya, ntiyumvikane muri za korali, sibyo? Ikaba itogera, ikaba ica gusa hano muri aya manani, muri aya marito, buhoro buhoro gusa gutya, umuyaga gukora gutya, wari urwaye ukamukira. Kujya si umuyaga, kujya n'imbaraga z'iki? Ubundi isi yose uko muyibona yose, kuva Irurenge no muri Byura ukagera iriya za Indiana, isi yose isetezemo imbaraga z'Imana. Kubizera ariko nta hantu tutogera ufatwe. Alo, haba muri basi, haba mu gikoni, sibyo? Haba muri kampani n'uzazuma mwabisubika gutya, haba uramye uvuga ngo Mana ndakwibuka rya joro mu mibunda, ndakwibuka amazu yahiye, ndakwibuka ngiye kubyara, ndakwibuka wewe ndurebe iby'akazi ukoresha muri press and worship. Ni ukuri Imana izivuga. Ngira mweza ngo Imana ya kera n'ubu iracyavuga. Iyo yavuze imusasa, ikavuga muri Bujumbura, ikavugira ku Ndondo, ikavuga n'abagatako, ikavuga n'abakarikofi, ikavugana na Sagitwaza n'ahandi Kashakika, ikavugana na Muzeyi Bikironi, muri famiye data wacu. Nzamutanga jewe nagiye gusenga sinzira mu byinshi, nzaba ngo wavuganye na Muzeyi Bikinoni data wacu, papa kurikira uvugisha n'ibyo gusa nk'amataha. Kuko Ntukurungire byinshi ngo Mana we ngo twaracumuye, ngo tumaze iminsi ngo turi 10 uturebe, agakurungira ibyo ntabyo, ibyo byarashaje. Alo, muri yano mwaje gutarama, murabifite. Bamusubiza mugenzi wawe wegereye, ubwira uti: "Ngwino, iyo wari uri, iyo wari ugeze, garuka mu izina ryandi, mu izina rya Yesu." Kandi igitaramo gitandukanye n'amadini. Cyo bita les doctrines des églises, amadoctrine y'amatorero, muyareke, nimuyisukamo muzogorwa. Nimuja mu bintu by'abapasitori, amadoctrine ngo za Méthodiste na za CEPAC n'izindi za revival, ngo ni Christian Worship Team cyangwa se bonjour mweragisi yabuze ko ryita. Ni good morning church, bonjour église, izokurusha. Ngira mugenzi ngo hakenewe Kristo gusa muri twebwe. Ibindi nabyo ni byiza, ni amaderese, ariko igikenewe ni Yesu Kristo. Ndashimira ubuyobozi buri masengesho mwadutekereje, nabera agaciro bitangaje. Kuvuga ngo abantu b'abasirimu bameze gutyo ngo mwantekereje, ibitangaza, natangaye kabisa. Jewe gute muri uyu mujyi nawe urebye ufitemo ababarabara hejuru andi munsi, abanyabwenge bari muri kino gihugu ca Kentucky, bari mu gihugu nyine, muri state, ngo none naje bantekereje. Reka tubakomere amashi, Imana ibaze umugisha. Hanyuma nshimira k'umwihariko babivuze umuryango wa famille Aimable na madamu, Imana ibaze umugisha kuko batubereye inzira yo kugera hano. Yabivuze nkimubona iri jewe sinakunda buri muntu inshuti vuba, niko ndemye, kandi kugira none simbirimo ni ukwiga imyaka 2 baye kwiga gusa, kandi ukabona ko ndabiha agaciro, ariko idosiye yawe nyifite ku meza. Uzi impamvu? Kuko nasanze mu bintu byatumye abandi basenyuka n'ibintu byamaze abandi imbaraga ni ukugira abandi bantu inshuti vuba kandi zitari zo bwacyo zikabasenya. Kandi Bibiliya yambwiye hano, irambwira ngo umuntu ngo wasenywe n'inshuti ye ngo biragoye kumugorora, birakuvuga ngo biyuke, ngo ucoroshe, ngo gutera Amerika ukayifata, ngo ucoroshe mama wayifata, hari umuntu utera Amerika akayifata, ngo nizo zoroshe gukomeretsa inshuti, umuvandimwe, uwo mwasangiye, uwo mwabanye. Ariyo mpamvu you can make attention bahezega onigi rega namvangavanga ukuzamera ngiye kuheza abasopo. Mbere yo kugira umuntu inshuti uzubaza witonde, biramweza witonde ku nshuti, biramweza muri ati uza witonda uva kwikwanga uwe mwariye pizza na chicken, kera bakwegura mungu ngo inshuti yaje akata ku munsi umwe. Witonde, umunsi yagukomerekeje uzomara imyaka 6 uraba udasinziriye. Witonde mu izina rya Yesu Kristo. Nimvuga amina. Rero yageze iwacu ndamureba, ndamumva umutima, ariko twatuziranye, ngenda mbitekerezaho. Ariko burya bwa kabiri wageze iriya, burya narasenze, Imana iramvugisha. Sinakubwiye cyane, ariko icyo Imana yambwiye gusa narasenguka, arambwira ngo kandi ngira yerere sinzi abaza umuntu murinde ngo sonine pi ngo ubahe njiyo kene kwenye mu neza bien nzabaza Imana niko nteye, kubera ko umuntu badukururana vuba vuba, sibyo bacankura tutaziranye ize bite, kubera iki bengegera nkumva ko nishisha. Wewe ntibizabaho wahora umuntu gutya umva kubije muri Nyarubiga, kubije mu byose muri ndobo bari ndobo sinzi kuvuga kandi sibyo kurya Imana yaduhaye bita la conscience cyangwa se umutima na niyo mpamvu bivuga ngo Imana yenze kutugira k'Imana gusigaho gato kuturi Imana, sibyo abahungu bamye kubesha iyo bavuze ngo niyo turi Imana haburaho baryo barabisha turanabamenye mu izina rya Yesu Kristo. Hari amavyuzi ndayanze kandi ntimukabahereze muza gushikira amafuti muzi byo mubamo. Mwihangane, ngira erere, erere ngira madamu mwizi cyane kubera ifuhe ry'umurimo ngira nzaramatongana kirushitsi bibagera ndatongana ngira ifuhe ry'umurimo, nza kubona umurimo w'Imana ukorwe mu buryo nutunanira duparike, duceceke, aho ushoboye bagira buti.